Ariko se hari ikintu njya nibaza, Manu, sibyo? Ubu uraje uranyicaritse ahangaha, reka nkubwize uku: njye ntabwo napfa kwicara ahangaha, sibyo? Buriya njye nimba wenda unyicaritse kugira ngo wenda umpe amakuru biba byabaye byose, sibyo? Nicyo nguhembera, nkaguha ibiceri byanjye kugira ngo umpe amakuru. Kariya kajama, man, karambabaje, bro, karambabaza akanira n'agahinda, man. Mba numva umutima wanjye meze nk'urimo gukubitwamo inkongi, ukajyana imashini gani batetse hariya, nkumva ninjye amasasu arimo kuyamariramo, sibyo? Kariya kajama, ikintu nshobora kuzagakorera, nimba mu buzima wigeze ubona aho umuntu apfa areba mwahe kirekiriza gutya, mwahe apfa areba, warahabonye wangegera? Wapi, wapi. Nose kuki wikiza ngo ngo arahabonye, kandi wowe uzapfa utazi n'icyo uzize? Oya, wapi, ntabwo bishoboka. Kariya kajama, nimba managuha ibice byanjye ngo kaneke, wumva ubugambo kagenda kavuga, bizi ko kantwariye umubebi, man. Si ubizi se? Kantwariye umubebi kandi nakundaga mu buzima bwanjye. None nkubwire, Manuel, kariya kajama ndashaka kuzakabona akabuno ke wakazanye iwanjye. Namukuzaniye neza. Akabuno, nta kindi nkutumye, ni akabuno ke wakabazuraho, wagatwara icyo mva kuzaza ukankiriye hariya, umbwire ati: "Matsiko, ngaka nakakuzanye." Nimba umuswa yifata akantwarira umukobwa nakundaga, ihogoza ryanjye, ihoho ryanjye nkunda nkahoza amanywa mu mutima wanjye, sibyo? Uriya mubebi ndamukunda, bro. Njye navuze ko natanga ibishoboka byose, ariko uriya mukobwa wanjye ute nkamutsinda. Brenda ni umukobwa nkunda, Brenda ndamukunda, Brenda ni iniga yanjye, Brenda ni umukunzi muza ku mutima iteka. Yo mubuze ndapfa nkahwera amabere yatekuranya atanonze. Uranega amatwi cyangwa se unega? Gutega amatwi, kaya kajama ngewe. Uzavuga boss wanjye, geraho. Boss, nakumva. Uzavuga boss, sibyo? Vuga boss. Ntabwo njya nkunda umuntu uvuga ngo ndavuga boss. Sini boss? Singwemba? Ndabyemera cyane. Si ubyemera? Ndabyemera boss, ndabyemera boss. Mva rero nkubwire, Manuel, urumva uriya mutipe, kugira ngo mbese bakitande kariya kaswere k'akagogi kari wowe ukunda kukagenda, bakita ngo iki? Kayihura. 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 Kayababa we, ni Kayihura we, Kayihura nyaguhura amabere y'ingurube. Ni Kayihura, ndabizi, ni Kayihura. Baba we! Kayihura ndamuzi, uriya. Umva, Ndanamuzi ngiye cyane. kwiyahura. Niniyahura uzahembwa nande? Uzahembwa? Ahubwo ngiye ngomba kumushaka nkamukuzanira, yaba yajya i Bugande, yajya mu hehe, ngiye ngomba kumukuza. Kayihura ndamuzi, n'ifoto ndanayifite, ndayizi. Kayihura. Nuriya waguteye agahinda. Ndebe niba ari ifoto wampaye. Nuriya niwe waguteye agahinda. Kandebe Kayihura. Reba Kayihura. Dore n'uyu, n'uyu nguyu. N'uyu nguyu, n'uyu nguyu. Kandi bazi. N'uyu. Si uyu? N'uyu, n'uwo nguwo. Umva nkubwire rero. N'uwo nguwo. Isura yawe ufite isa nk'ijoro, ugitege. Iri joro umucungu umutege, nubura ukuntu mukuraho akabona none n'urutoki rwe rw'iburyo, sibyo? Urunzane hariya mu rugo mbyatudore n'urwa Kayihura. Kayihura. Kuko ntabwo nshaka ko atwara Brenda. Brenda ndamukunda, Brenda ni umuntu nabura nkasara nkazenguruka iki kiyaga cyose ndi mu mazi. Uranyumva? Ndakumva cyane rwose. Neza. Cyane rwose. Ngiye kuguha ikarita uzaza ugenderaho na ninjoro, polisi niguhagarika cyangwa abasirikare babyate nshinzwe umutekano, sibyo? Iyi ngiyi ni inkoreshanyo, dore ngiyi urayibona, sibyo? Murayibona? Reka nyifatire turebe ko Ni inkoresha, dore hariho n'ifoto musa, urayibona? Ehe. Hariho ifoto, sibyo? Urayibona? Ndayibona. Umuntu uzaguhagarika uzatumye ati nshinzwe umutekano, kugira ngo niba waba ufite boro, nta muntu uzaguhagarika ushinzwe umutekano. Ikarita y'ibintu niyo nagukoreshereje, banca 30,000 kuko itemewe, sibyo? Ariko Kayihura mbona iki? Umubona urutoki rwe cyakabuno. Cyakabunoke, utazagenda ukanshinyikira amenyo, wagera ukangambanira wa kigo ki. Ntabwo nabikora bose, ahubwo na mukanya njyewe nshobora no kumuhiga, na mukanya nkamuzana nkamubona. Ukamubona? Nkamubona, nkamuzana, nkamukuzana, nkamukwereka. Ukamuzana umufashe mu ijosi? Mufashe. Inzira Mufashe. acamo se ubundi si uyizi? Ndari nayizi, nshobora no kumutega mu minota 2 nkahita Muhiga. mukuzanira. Umunzani ahangaha. Muhige. Mu minota Tumuzi. ingahe ngiye umunzani ahangaha? Kamuhige. Guruka umunzanire, ugatege ugakorere, nushaka umuzana unamutendetse, cekera gusa kiriya kigogi cyacica. Cya kintu namubonye. Ikigogi cya gishaka kuntwara umukobwa. Namubonye, namufashe, namubonye. Cye baba we, tere Kayihura, Kayihura, Kayihura. N'uyu nguyu, n'uyu nguyu, n'uyu nguyu, Kayihura, Kayihura, n'uyu nguyu niwe Kayihura. Niwe Kayihura. Kayihura. N'uyu nguyu. N'uyu nguyu Kayihura. Uri kumbaza icyo kumfata nk'umujura? Ndenda ya foto y'idore ngiyi, si ngiyi? Uri kumbaza. Iyo ni ikarita naguhaye yo kuzagenda nta kigogi, siko cyabuze ubwenge. Ubwenge buragarutse, buragarutse. Ndenda n'uyu nguyu. Wowe uri kumbaza iki? Nshobora kuvugana na boss. Ingegera yanjye. Ni boss wari ukuntumye, njyewe bampaye akazi ko Ko ari boss wawe, ni boss wanjye se? Ni boss wanjye, kugira mumuzaniye. None se ko wari boss wawe, ubwo burenganzira bwo kuza kungururana nkaho ndi ihene? Kugufata cyane. Njye ndi ihene? Njye bampaye akazi. Baguhaye akazi k'iki? K'iki? Ko gufata Ntabwo umuntu. baguhaye akazi ko kundura. Bite byawe? Urajya hehe? Urajya hehe? Bite byanyu mwe? Reka ivugane na boss wanjye. Urakayibona. Ubundi hagati yanyu uko muri babiri ushaka ni nde? Mubwire uwo ari we. Ugushaka ni boss, ni boss wawe. Boss wawe ni nde se? Boss wawe Boss wanjye. ndamuzi. Boss wawe se ndamuzi? Bamwita boss. Boss ushaka kumenya. Boss yambwiye ko ari boss, sinemerewe kuvuga izina rya boss. Ushaka kumenya boss. Niho muri kunyinira filime. Ushaka kumenya boss. Uriya mukobwa Brenda umushaka. Ariko noneho urasa umukobwa. Brenda umushaka iki? Mushaka wiki? Ahubwo nshaka wiki, uzabanze umubaze icyo nshaka. Ahubwo urapfa. Ahubwo urapfa. Uransekera wowe. Uransekera imbere y'umukozi wanjye. Wowe uransekera. Ahubwo ushaka gusaba mbere y'umukozi wawe, niba uri na boss. Wowe wakubitwa. Ushaka gukubita boss? Uriye igiki wowe? Uriye igiki ko ndeba ushaka kugira? Kandi niba weho ari sobuja uri kukoshya, Ushaka gukubita boss? ushobora kuza gusanga sobuja atagiye no kukuvuza. Ushaka gukubita boss? Ushatse wakwitonda. Ntabwo nakwitonda. Urashaka gukubita boss? Ushobora kwisanga Wageze mu maboko atari ayawe ubu ngubu weho. Seka abanyenyeri. Bite byawe? Kandi ndagukosora. Ndagukosora hano. Genda gake. Mureke mbanze menyere neza. Reka aka telefone. Ujye ureka imikino. Ibike telefone, ibike neza. Ujye ureka imikino mu kanya hataza kujya. Gabanya ubugoryi aho ngaho. Njye nakubwiye ngo uriya mukobwa bitewe n'ukuntu mukunda kambuze. Namubwiye ko naburiye buri kintu cye cyose. Ushaka kurwana? Nshaka kurwana nawe. Urumva? Ufite imbaraga. Murumva mushaka. Bashaka kurwana. Umva, muvaho. Barimo kurwana mama. Nyine muvaho. Aba bantu baretse kurwana mama. Ngwino uyizi, ngwino ubafashe. Wowe uri kuza kurwanira boss wawe. Niba ari boss wawe, amafaranga nguhemba uri kubona yaguha? Kandi n'amavuta boss. Amafaranga ndakubaza yaguha, wowe uri kubona yaguha? Have, have. Waretse kwivanga mu by'abantu utazi? Ibyo umukobwa ari kumbaza, nawe muhuriye he? Bakize. Kuba uri umukozi we, nturi mushiki we, nturi mwene nyina. Mutuvire ku marembo. Ushaka. Yongere. Urongera kurwana nanjye. Urongera. Urongera kurwana. Urongera. Ariko yashonje mwana. Yagiye bose yagiye. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka weho. Wahamagara aza gukize none. Ntabwo bishoboka. Wahamagara aza gukize. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Ariko ubundi weho ubu wigize ibiki? Waje telefone. Telefone nayo. Nayo ndahagarara. Banze mbereke yuko uwo mukobwa mushaka niyo mwarwana icyumweru cyose. Ntabwo bishoboka. Wankubita amagara? Wankubita amagara? Kare kare ntabwo bibaho. Wapi. Niyo wazana n'ikinyuno ntabwo washobora n'icyuma. Ntabwo bishoboka. Oya. Wanyiza ku mugongo, wanyiza ku mutwe, ntabwo wanshyira hasi, wapi ntabwo bishoboka. Byagorana. Urabona? Nta byagorana. Urumva bishoboka. Twakina Byoroshye. Bose wawe mwatangiranye aho wari urahazi. Ahubwo boss wanjye yirukanse. Yirukanse. Ura nubwo bafite. Yirukanse. Boss wanjye kutagira Boss wawe yirukanse. Boss wanjye kutagira ubwoba. Ugiye gusigara. Boss wanjye mubereye igitambo koko. Neza telefone. Boss wanjye. Boss wanjye koko. Ubu ni bwa bugoryi bw'abakozi. Nta kibazo. Okay. Boss yantereranye. Ariko njye ndirwanaho. Ni telefone. Ariko ndirwanaho. Ngwino nkwereke ahantu tujyana. Yo gushakira undi mu boss. Ewe.